ukunda imana nirwo rubasha kugenda ruyobora ibyo byose no kumenya ukandagira naho uca none rero nkuko telekomandi meze iyo yikoresheje nabi ibyo washaka gukora ntubikora muraho neza torero dushimye imana yo mu ijuru tugireho umugisha nyine kugira ngo natwe tuboneke muri iri teraniro muri uyu mwaka wa 2021 turi mu ntango zawo umwami imana yaraturinze muri iyindi yose duherereje nyuma iryo shimwe twese turarisangiye abagize umugisha wo kuba muri iri teraniro bakirimo umwuka wo guhumeka nubwo ibikomeye abantu bagiye bahura nabyo uyu mwaka duherereje nyuma wa 2021 ni umwaka utaroroheye buri umwe wese kugeza kuri uyu munsi nibwira ko yaba abajya mu ijuru yaba batajyayo yaba abazi imana ndetse n'abatayizi ingaruka z'uyu mwaka twese turimo turazisangira ariko umukozi w'imana Pawulo yandikiye itorero ry'abafilipi yarababwiye ngo mubibaho byose muhore mushima amina niyo mpamvu ishimwe ku mukirisitu arihorana mu mutima niyo mpamvu rero umukozi w'imana yobo yavuze ngo umuntu akiza mu isi abaje mu ntambara burya rero intwari zose zibaho cyangwa se hajya habiho ibihe ariko iherezo ry'ibihe niryo riranga uko umuntu yatambutse muri ibyo bihe uyu mwaka dusize inyuma ni umwaka watugoye twese umwaka watugoye bitandukanye n'uko twabibwiraga cyane muri u Rwanda rwacu ho rwose 2020 wari umwaka buri wese mu bitekerezo yumva afite ukuntu awibwira cyane ko twari tubisezeho ibyiza ko torero ry'Imana turi mu bihe bigoye dusangiye na bose abagerageza gusoma amakuru abagerageza kuyareba bitewe n'uburyo amakuru arimo agenda agaragara muri iyi minsi ubona ko buri umwe wese afite ubwoba bw'ibyenda kubaho umunsi urangira twebwe twese dufite amatsiko y'uko undi uzaza dore icyaha cyacu gikomeye bene data nuko urukundo twakundaga imana rugenda rugabanuka nicyo cyaha gikomeye dufite urukundo dukunda imana ruragenda rudushirana kubwa iminsi uti kubera iki kuko natangiye mbabwira ngo niwe tangirira akaba n'iherezo bivuga ngo byose bifite mu kiganza ariko uko bifite mu kiganza n'imbaraga bigira muri jye bisa nk'aho ari jye ufite telekomandi bikoresha ku batazi telekomandi ariko abenshi barayizi ubwo nicyo kije mu kanwa abafite ubwo buryo bakoresha urukundo ukunda imana nirwo rubasha kugenda ruyobora ibyo byose no kumenya aho ukandagira naho uca none rero nkuko telekomandi imeze iyo yikoresheje nabi ibyo washaka gukora ntubikora urukundo ukunda imana nirwo ruguhesha nibyo nashatse ko tuganira ariko ubona abantu bamaze tumaze gutakaza urukundo dukunda imana iyo rero warutakaje yakwa gutega amahoro mu bihe bizaza utangira kureba kuri bya bindi byose turimo turebe kandi biri katubwira ngo ntushobora kwiyungura n'umukono n'umwe ntushobora kwiyungura n'umukono n'umwe ariko urukundo ukunda imana iyo rugifite imbaraga ubwarwo rubasha kugutatisha ikirenge aho gukandagira no guhagarika umutima ibyo ntibijya bishoboka ariko iyo warutaye ibihe birakugora nifuje rero ko twibukiranya ku bihe kugira ngo tuganire amagambo y'imana nshaka ko dusoma amagambo y'imana mu gitabo cy'itangiriro turasoma ibice 22 duhere ku murongo wa mbere tugeze ku wa 7 yewe turasoma no mu gitabo cy'abami ba 2 ibice 6 naho tuhera ku murongo wa 24 turasohereza mu butumwa bwiza bwayo ko bwanditswe na Yohana tuganire kuri ayo magambo y'Imana bisaba amagambo y'Imana rero shaka twashatse ko tuganira kugira ngo iyi minsi twongere dukomezanye kugira ngo iyi minsi twongere duhugura niko biri tubwira ngo uko mubonye uburyo cyangwa se rya minsi igibegera mujye mukunda mukumbura guterana kwera kandi mugire guhugurana rwose bice 24 by'igitumwa by'igitabo cy'itangiriro turahera ku murongo wa 1 tugeze kuri murongo wa 7
hari amagambo avuga gutya. Aburahamu atuma igisonga cye gusabira Isaka umugeni. Aburahamu yari ashaje ageze mu zabukuru, kandi Uwiteka yari yarahaye Aburahamu umugisha muri byose. Aburahamu abwira umugaragu we, umukuru wo mu rugo rwe wategekaga ibyo byose, ati ndakwinginze, shyira ukuboko kwawe munsi y'ikibero cyanjye, nanjye ndakurahiza Uwiteka niwe Mana nyirijuru, niwe Mana nyirisi, yuko utazasabira umwana wanjye umunyakananikazi abo ntuyemo, ahubwo uzajye mu gihugu cyacu kuri bene wacu usabireyo umwana wanjye Isaka umugeni. Umugaragu aramusubiza ati, ahari umukobwa ntazemera ko tuzana muri iki gihugu. Byaba bityo, naba nkwiye gusubiza umwana wawe mu gihugu wavuyemo? Aburahamu asubiza ati, wirinde gusubizayo umwana wanjye. Uwiteka Imana nyirijuru yankuye mu nzu ya data no mu gihugu navukiyemo, ikambwira indahiro iti, urubyaro rwawe nzaruha iki gihugu. Iyo ni izatuma marayika wayo kujya imbere, nawe uzasabireyo umwana wanjye umugeni. Kandi umukobwa yaramuka yanze, ntuzafatwa n'iyi ndahiro. Icyakora ntuzasubizeyo umwana wanjye. Abami ba kabiri, igitabo cy'Abami ba kabiri n'ibice bitandatu, turahera ku murongo wa 24. Kuko numvise twaganira ibihe no gukomezanya ku bw'ibi bihe. Abisamariya bagotwa, hatera inzara baryana. Hanyuma y'ibyo, Benihadadi umwami w'i Siriya ateranya ingabo ze zose, arazamuka atera i Samariya arahagota. Maze i Samariya hatera inzara mbi cyane, barahagota ndetse kugeza aho baguriye igihanga cy'indogobe ibice by'ifeza 80 n'igice cya 4 cy'agakondwe kamwe k'amahurunguru y'inuma ibice by'ifeza 5. Bukeye umwami w'Abisirayeli anyuze hejuru y'inkike z'amabuye, mugore aramutakambira ati, ndengera nyagasani mwami. Haramusubiza ati, Uwiteka natakurengera, ibyo kukurengera ndabikura he? Ndabikura ku mbuga cyangwa ku rwengero? Mwami aramubaza ati, ubaye ute? Haramusubiza ati, uyu mugore yambwiye ati, zana umwana wawe w'umuhungu tumurye none, ejo tuzarya uwanjye. Nuko duteka umwana wanjye turamurya. Bukeye bwaho ndamubwira nti, zana umwana wawe tumurye, none yamuhishe. Mwami yumvise amagambo y'uwo mugore ashishimura imyambaro ye, kandi yagendaga hejuru y'inkike z'amabuye. Abantu bamurebye banyuza mu myambaro icitse, babona yambaye ibigunira ku mubiri. Nuko aravuga ati, Elisa mwene Shafati, narenze uyu munsi agifite umutwe we, Imana ibimpore ndetse bikabije. Kandi Elisa yari yicaye mu nzu ye yicaranye n'abatware. Nuko umwami amutumaho intumwa yo muhagaze imbere ye, ariko intumwa itaramugeraho, Elisa abwira abo batware ati, ntimurebe uko uwo mwana w'umwicanyi atumye wo kunca igihanga? Nuko intumwa neza muyikingirane, mukomeze urugi, mbese ntimwumve ibirenge bya shebuja ko aje amukurikiye. Nuko akivugana nabo, intumwa iraza imugeraho iramubwira iti, umwami arantumye ngo ibyago byaturutse ku Uwiteka. Murongo wa mbere bice 72. Elisa aravuga ati, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uwiteka avuze ngo, ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indengo y'ifu y'ingezi izagurwa shekeli imwe, kandi indengo ebyiri za sayire nazo zizagurwa shekeli imwe. Ariko umutware umwami yegamira agasubiza uwo muntu w'Imana ati, mbese Uwiteka yakingura amadirishya yo mu ijuru, bene ibyo byabaho? Aramusubiza ati, uzabirebesha amaso ariko ntuzabiryaho. Reka dusoreze mu butumwa bwiza bwa Kristo Yesu uko bwanditswe na Yohana. Dusome mu bice 12 n'umurongo umwe uri mu bice 14, tuganire kuri aya magambo. Ibice 12, ubutumwa bwiza bwa Kristo uko bwanditswe na Yohana, duhere ku murongo wa 23. Yesu arabasubiza ati,
igihe kirasohoye ngo umwana w'umuntu ahabwe ubwiza. Nukuri nukuri ndababwira yuko akabuto k'ishaka kataguye hasi ngo gapfe, kaguma konyine, ariko iyo gapfuye kera imbuto nyinshi. Ukunda ubugingo bwe arabubura, ariko uwanga ubugingo bwe muri iyi si azaburinda ageze ku bugingo buhoraho. Umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba. Umuntu nankorera Data azamuha icyubahiro. None umutima wanjye urahagaze kandi ndavuga, navuga iki? Nti Data nkiza undokore iki gihe, kandi ari byo byanzanye ngo nkigeremo. Data ubahiriza izina ryawe. Nuko ijwi rivugira mu ijuru riti ndaryubahirije kandi nzongera kuryubahiriza. Turangirize aho ngaho mu bice 12 umurongo wa mbere wonyine. Hari amagambo avuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Ni nayo ntego y'amagambo yanjye nifuje ko tuganira. Amina. Ijambo kwizera Kristo no kwizera Imana. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Iki gihe cyari igihe kigoye bene Data bari kumwe na Kristo muri icyo gihe cye, kuko iyo usomye ubutumwa bwiza ugenda ubona buri mwanditsi wese hari ukuntu ibice bigenda bitandukana. Nk'ubutumwa bwiza ubu tusomye bwa Yohana, ububonamo nk'ibice bijya kuba bitatu, cyangwa se ubuzima bwa Kristo kuri Yohana ubona uko yagiye abana n'abigishwa bigenda bigira nk'ibice nka bitatu. Igice cya mbere kugeza ku murongo wa 11 naho Yesu yari arimo agaragaza ubumana bwe n'ibitangaza n'imirimo, kuko birangirana azura Lazaro. Yahumuye impumyi, barabibona ko ari umunyembaraga, akiza abasambanyi, wa mugore yakizaga w'i Samaria mu bice 4, ahagurutsa cya kirema cyari ku cy'ibice 2 ngira ngo ni 9, cyari kimaze imyaka igera kuri 30 n'ingahe kuri rya rembo ryitwa ryiza. Ahumura ya mumyi imwe yari yaravutse uko yari yararemwe, aganira na Nikodemu, agenda agaragaza yiyereka abantu muri ubwo buryo, akiza ibyaha, akiza umugore bari bazanye mu rusengero baje kumutera amabuye, umwami aramurekura agenda amahoro. Ibyo rero byaremye, yari arimo agaragaza cyangwa se Yohani amutugaragariza Yesu atwiyereka mu mbaraga n'ubushobozi bw'ubumana bwe. Agitangiye igice cya 12 nibwo Yesu atangira kugenda ababwira noneho intego y'icyamuzanye mu isi. Agenda ababwira intego y'icyamuzanye mu isi, kurinda urangiza ibice 16, 17 ibyo bitangira yinjira mu rupfu, 20 bigatangira azuka, kuzageza kuri 21 kuko ariho bisoreza. Niko umwanditsi yashatse kugaragaza ubuzima bwa Yesu mu isi. Aha rero dusomye yari yaramaze gukora imirimo nk'uko yayikoreye ubugingo bwanjye n'ubwawe. Bari baramaze kumwizera, barabonye ibitangaza, Lazaro bazutse bari bahari, aba bagabo bari bamaze imyaka 30 n'ingahe baragendaga ari abahamya b'ibigaragara, abari baravutse ari impumyi bararebaga, b'abagore Yesu yari yarakijije ubusambanyi bari bahari, ba Mariya Magadalena yakuyemo abadayimoni bagera kuri 7 bari bahari, yari afite ibihamya. Abigishwa rero batangiye kumubona ko ku bwami bwatangiye gushinga imizi. Ariko ibihe biragena. Amina. Yinjira mu bihe rero nibwo yatangiye kugenda ababwira ibi. Ageze aha dusomye ngo hari habaye iteraniro ryajemo n'abanyamahanga i Yerusalemu, ni igihe yazaga ku cyana cy'indogobe. Kubera ukuntu amakuru yagiye aho uruhererekanye, abenshi abatari bamuzi bari bagize amatsiko yo kumumenya, noneho ngo bagira iki? Bashaka no kumureba maso ku maso. Nibwo baciye kubigishwa hejuru, niko umutwe w'amagambo kubasomye biriya mwasomye, baca kuri Filipo, Filipo nawe aca kuri mugenzi we, bagenda noneho bageza kuri Yesu baramubwira ati ariko muri iri teraniro hari abantu bifuza kukubona maso ku maso, ngo Yesu ahita amenya igihe kibihe. Amina. Arababwira ati igihe kirageze. Haleluya. Nashatse ko tuganira ibihitoro ry'Imana. Kubera iki? Ubona abantu batentebutse bagakurwa umutima,
koko ibihukura birahari ariko nashatse kugira ngo dukomezanye kandi duhumurizanye ahubwo uze kwisanga cyangwa uze kureba ibi bihe ntacyo wabihinduraho ntibishoboka nta n'ikindi wabikoraho ariko si umwami twatangiye tuvuga ngo niwe tangire akaba n'iherezo arabyibwiraho iki cyangwa byagenze bite ngo arababwira ati igihe kirageze kandi kirasohoye ariko reka mbanze mbaganirize nubwo iki gihe kigeze kandi kikaba gisohoye kugira ngo umuntu ave mu gihe ajye mu kindi harabikoreka abaha umugani arambwira ati akabuto k'ishaka iyo kaguye ku butaka ntigapfe ngo gaturike abahinze cyangwa abagerageza guhinga murabizi ntigashobora gutanga ubuzima kandi koko nibyo iyo ubibye icyo ubibye cyose cyaba igishyimbo cyangwa urundi ruheke urwo ari rwo rwose mbere y'uko ruzamura umugondoro cyangwa ubundi buryo bw'imyerere yarwo ruraturika rugatakaza ubuzima rwari rusanganywe hagati muri rwo hakumbukamo umwumba ari uzatanga ubuzima mu kindi gihe aravuga ati rero akabuto k'ishaka iyo katamenetse ntabwo gashobora gutanga ubuzima niyo mpamvu namwe ukunda ubugingo bwe azabubura ariko utita ku bugingo bwe muri iyi si azaburokora amina bivuga ngo iki gihe hari icyo kidusaba kugira ngo dushyike kuri rwa rurembo wa muririmbyi yavugaga ngo batega amahoro mu bihe bizaza haravuga ati akabuto k'ishaka iyo kadapfuye ntigashobora iyo hatabayeho impinduka abantu bagakomeza mu bihe bari barimo ntabwo binjira mu gika gitandukanye n'icyo bari barimo niko ubuzima bumera ku mana ushobora gusanga iki gika kigiye kwinjiza itorero ahandi hantu kandi ku mana ni heza haba hagora twebwe nk'abantu ariko ku mana haba ari heza kuko ibyo niko itubwira ngo ibyo nibwira kubagirira ni byiza uwo niwo mugambi imana ihorana imana ihorana umugambi w'icyiza ku bantu bayo icyo ibyo nibwira kubagirira ni byiza noneho bakaba bajya baza ngo mbese ibi nabyo biri mu byiza imana itugirira biri mu byiza imana itugirira nyine amina niyo mpamvu nashatse ko tuganira ariya magambo y'abariya bantu b'imana twasomye bwa mbere Yesu nakomeza kubaganiriza arababwira ngo rero iyo bitagenze gutyo ntabwo ubuzima bushobora kubaho biba bisaba ko icyiciro umuntu akivamo akajya mu kindi aravuga ati rero ku bw'ibyo ukunda ubugingo bwe arabura ariko wanga ubugingo bwe muri iyi si azawurinda ageze ku bugingo buhoraho umuntu nankorera ankurikire kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba umuntu nankorera data azamuha icyubahiro ku murongo rero wa 27 yavuze ngo none umutima wanjye urahagaze umutima wa Yesu wari uhagaritswe n'iki ni uko yari agiye kumena ibimenyetso bya bindi birindwi Yohani yabonye mu gitabo cy'ibyahishuwe cya gitabo umwana w'intama yakuraga mu kuboko k'umwami Imana ngo amene ibimenyetso bigifatanishije kugira ngo imibabaro ayisogongerere abazaraga ubugingo buhoraho Yesu rero yari ageze neza neza kuri tere y'urugamba nawe ngo umutima uramurya kuko ikimenyetso yari akibonye kibi ngo nibwo yabwiye abigishwa aravuga ati umutima wanjye urahagaze none se niba uhagaze ibi bihe nsaba ko bitabaho amina iryo jambo mwarisomye ibi bihe nsaba ko bitabaho natwe twakubaza ngo mbese ibi bihe tubisunike aravuga toya haleluya haravuga ati ibihe ntabwo bikwiye kuvaho ahubwo ibihe nkwiye kubikoramo igikwiye ngo ahita abwira Imana ati ndanabyemeye yari ari mu mwuka yari ari kumwe n'ubumwe n'Imana ryari ijambo ryo mu mwuka kuko igihe yari akibonaga yari agihawe n'ijuru kuko hari ibimenyetso yagendaga abona aba bagira ikibaje Yesu yahise amenya akizamuka muri Yerusalemu bavuga bati Hoziyana Hoziyana hirwa uje mu izina ry'Uwiteka Imana abantu bose bikubita hasi yari arangije ko abantu bose bamenye ko ari we mwami nyuma yo gutanga iyo misiyo rero yari agiye gukora kugira ngo asohoze kuba umwami uzambara ikamba ritari iry'ababambara ahubwo bazambara iry'amahwa igihe rero arakimenya amenya igihe rero nawe umutima we uramuganiriza cyangwa se n'andi majwi aramusanga baramubwira bati iki gihe uragishobora nibwo nawe yabwiraga abigishwa n'ubwo atari ko iki gihe mvuga ngo ntikibeho
kandi aricyo cyanzanye. Ndakwepa ibintu ari byashize, ni nk'umudamu watwita akanga kubyara. Siko bigenda se? Ababyeyi bose batwite iyo baje kudushimira Imana ntibatubwira ngo byari bikomeye. Amina. Kandi koko byari bikomeye, nyine utarabyara ntabyaze, ariko biba bikomeye. Ariko se bikomeye, umunsi wo kuramukwa yavuga ati Mana ongera andi amezi abiri, hano ntirimo ababyeyi, ni igihe cy'ibintu. Amina. Ntabwo umubyeyi igihe cyo kuramukwa, kuko icyo umubyeyi aba yiringiye ni ukuzabona umwana. Noneho urukundo akunze umwana rumwihanganisha imibabaro y'ibisi, ni nako itorero ritega amahoro mu gihe kizaza. Urukundo umubyeyi afite kuzarebana umwana rumwihanganisha imibabaro yo gutwita, kugeza ku munsi wa wundi batarabyara ababyaye bababwira bati n'inzara zizagukuka, ariko akagiye unabyara zitari zakuka. Ariko urukumbuzi abakumbuye kuzabona umwana ruramwihanganisha, agashinga ikinyo ku kindi, agasubiza umwuka mu nda, akabona umwana araje kubera ko hari icyo ategereje. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mbese iki gihe ngihunge kandi aricyo cyanzanye, ngo ahagarara neza ku birenge. Nkora ishusho mu bitekerezo, ngahita ndeba ukuntu Yesu yahagaritse ibirenge neza, aravuga ati kandi ndabyemeye. Niko Bibiliya yatubwiye, yaravuze ngo ndabyemeye. Imana iri mu ijuru n'abamarayika ngo bahise barangurura, kuko niyo finali, ngo barabavuga ngo ye bahise ijwi ngo ryose rivugira mu ijuru riravuga ngo nzaryubahiriza. Aravuga ngo Mana ngiye kubahiriza izina ryawe, ngiye kukubahisha, ndumva ibirenge mbishingishije neza, kuko nicyo gihe kandi igihe nkwiye kukibamo nkakigiramo umuhoro mu gihe cyacyo. Ngo ijwi mu ijuru ribonye ukuntu Yesu abikomeye rihita rivuga ngo nzaryubahiriza, nzaryubahiriza. Hasi Yesu yaravuze ngo iryo si iryanjye, ni iryanyu, kuko jyewe twari tubiziranyeho, ahubwo iryo jwi rivuze ku bwanyu. Amina. Ibyo rero bibaye, abigishwa bahita babona impinduka irabaye, kuko mu bice 13 yahita atangira kubasezera, atangira gutanga igaburo, atangira kuboza ibirenge, batangira kubona amarenga. Umuntu mwabanye cyangwa se umuntu muziranye ubuzi uko ateye, babona Yesu yatangiye guhinduka, ameze nk'ugenda akura ibirenge mu buzima bari babayeho yinjira mu bundi. Abigishwa batangira guhagarika umutima, baravuga ati ubugiye twagenda gute? Mu butumwa bwiza bwa Luka ho Bibiliya igerageza gusesengura, kuko barabimenye ngo bene Zebedeyi ngo batangira kwigabanya imyanya, baravuga batari kubundi buriya ninde uzaba mukurura. Siko biri tubwira mu gihe kimwe bene Zebedeyi baganiriza nyina, baramubwira bati rero dufite ikibazo mu bigishwa. Ndati kihe? Umwami hari icyo tumubonana, ariko hari icyo atata. Turabona umwami hari aho yenda kujya, none nagenda ntaragara atubwira, uzasigara ahagarariye abandi. Batekerezaga mu mitekerereze isanzwe yacu, ngo nyina arababwira ati reka nze mbereke, turaziranye. Ngo arabamanukanye amanukana abahungu be babiri abafashe akaboko, araza aramutse umwami, aravuga ati n'icyo ngusaba. Umwami ati suransaba iki muntu w'Imana? Aravuga ati ndashaka abahungu banjye, umwe azicara iburyo bwawe undi akicara. Nyina ahita atanga imigabane hakiri kare, aravuga ati yazicara hano, yazicara abandi bose ubwo uzabicaza inyuma yabo. Yesu aramwitegereza aravuga ati ariko ubundi ubu aba bahungu bawe baje kukubwira ibi? Igikombe nzanyweraho bazakinyweraho? Ngo bari barahora bavuga ati tuzakinywa biduhe gusa, biduhe uzaturebe. Aravuga ati reka mbabwire, igikombe nzanyweraho cyo muzakinyweraho, ariko iby'iburyo n'ibumoso ni Data ubitanga. Ibyo si ibyanjye, ntimutahe mubitahanye, ibyo biva ku Mana. Bivuga ngo rero hari aho bari bamubonye. Niho rero byageze mu bice 13, aboza ibirenge, abahigaburo ryera, arababwira, arangije abaha itegeko. Niryo natangiye mbabwira mu bice 13 umurongo wa 34, yaravuga ati noneho rero abandi bari bafite amategeko bagenderaho, dore itegeko ry'itorero, mukundane. Siko umurongo wa 34 avuga, iri ni itegeko rishya ry'ubuzima mugiye gukomeza, mukundane. Kuko nimukundana nibwo abantu bazamenya ko muri abigishwa banjye nyakuri. Harangije ibyo rero niho hakurikiyeho ngo abigishwa bahita bagira isura yo kubona icyerekezo kibibaye. Niho rero ku murongo wa mbere niho ariyo ntego y'amagambo yanjye, ngo yarabitegereje arababwira ngo rero ntimuhagarike imitima, kuko bari bayihagaritse yaramaze kubabona. Ntimuhagarike imitima yanyu, ahubwo mwizere Imana nanjye mwizere. Twese abigishwa iri jambo ntabwo dukunze kuryigisha, ahubwo duhita twigira hasi, Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo, ariko iri jambo niyo ntego y'iki gice.
ntimuhagarika imitima yanyu, mwizera Imana nanjye mwizere. Ibindi byose mwibiba. Ni amagambo rero nashatse gukururayo mukambwabura hamusoko kuruza mu byo kwizera. Uyu Bibiliya yahamije ikavuga ngo Aburahamu yubashye Imana, yizeye Imana bimuhaniriza no gukiranuka, yitwa sekuruza wabizera. Ariko uyu ntimugire ngo byabaye ari uko yaciye inzira yoroshye, nawe yaciye inzira nk'izi duca. Iyo usomye ibice 18 guhera kuri 15, Aburahamu ugenda ubona ukuntu inzira itamworoheye. Wewe mu gice 12 by'itangiriro ahamagarwa, wari umunyenga, Lota amukurikira, Sarayi amukurikira, basiga Isatera, basiga base wabo, basiga inzu iwabo. Byari ibintu bicyoroshye ngo kuko yari yumvise ijwi rimubwira ngo nzaguha igihugu kandi nzaguha umugisha, ngo agenda yirukanka ataza hagiye. Niko wanditse igitabo cy'Abaheburayo yanditse ngo kubwo kwizera. Ariko ageze aho Imana yamusezeranyije, ibihe byaramuhindukanye, byaramuhindukanye. Imana yari yamubwiye ngo nzakororotsa, nzakugira umuryango, nzakugwiza. Ahageze ahubwo asanga Imana yafunze indi byara, akabikora mu mibare gusa. Imana yavuze ko izangira umuryango ntagira umwana, ko nasara ngo bakicara bakajya inama batari kuvuga. Imana ubu irivuga iti mu gice 16 ngo igihe kimwe Imana irabasura, bari bavuye mu Egiputa, Saraje agarukanye na Hagayi, igihe bamagara gutandukana na Loti. Izasomye bibiliya murabizi. Ngo Aburahamu akomeza kwibaza icyo kibazo cy'ibyo Imana yamubwiye ukuntu bizashika, kandi bihabona bitabyemera, ngo Imana iramusura nijoro. Ngo iramubwira ngo Aburahamu nahawe umugisha, undi ati karame, naguhaye umugisha. Ngo abwira Imana ati noneho reka twivuganire amanyakuri, umpe umugisha nzagirane. Indagabo yawe warazimpaye ndazibona, inka warazimpaye ndazibona, none si ibyo wampaye ko umuntu wese ibyo atunze bizaba bisigaranwa n'abana be, jyewe ninde uzasigarana ibyanjye usibye Eliezeri mudamasi kuba ahangaha? Imana yumva ikiba yari ikizi, ahubwo yari imuhaye kuganira. Ngo Imana iramubwira ngo reka nkubwire Aburahamu, Eliezeri ntazaragwa ibyawe. Amina. Eliezeri ntazaragwa ibyawe. Ibona ntabyumva neza, ambwira ati ngaho sohoka, imujyana hanze, yambwira ati ngaho rarama. Urabona icyo ati ndabona inyenyeri ati zibari, arabara namwe murabizi ntabwo bamenye umubare wazo. Amaso Aburahamu avuye n'ahagiye, ngo aravuga ati birana ati niko urubyaro rwawe ruzangana. Mbwira mumanutse mujyana hafi y'aho batuye y'amazi, imwereka umucanga umusenyi, irambwira ati bara. Naho Aburahamu avuye, Aburahamu agiye, irambwira ngo niko urubyaro rwawe ruzangana. Aburahamu aravuga ati ntacyo ndajyana ibi. Yageze mu rugo abikuza umukecuru Sara, Sara ngo akore imibare, aravuga ati mbega umusaza. Sara yicaza Aburahamu aravuga ati rwose muzenda ati ubundi ujye unyitegereza ndatese gute, ubundi ibyo bintu wowe n'Imana murimo muvuga urabona bifite icyerekezo? Undi ati n'ukuri niko Imana yavuze izaduha abana. Ngo Sara aravuga ati ngaho ngwino ndebe, ubundi uheruka kubona njya mu mihango y'abagore? Undi atashwe, none se umuntu abyara atajya mu mihango y'abagore? Urumva icyo gishoboka? Sara muha detaye zigaragaza ububi bw'ibihe. Amina. Amuha detaye zigaragaza ububi bw'ibihe, ndetse Sara icyo gihe akoramo n'icyaha cyatubereye ingaruka na n'uyu munsi sikikoreye, cyashimayire na bene Isaka. Musaza arambwira ati se tubigenze gute Sara? Undi arambwira ati rero koko ikibazo dufite ni icya Eliezeri, nuko azaragwa ibyacu. Jyewe ntabwo bigishoboka kuko mfite ibimenyetso by'uko narangiye, ariko tuva mu Egiputa nazanye n'umuja waho bita Hagayi aranywa. Buriya ntawabyarira kuri Hagayi, byibura tukabona umwana ukomoka kuri Hagayi. Ibihe biragora nshuti z'umusaraba. Aburahamu arabyemera. Sara niwe warambagije, ni nawe nacyuye, azanira umugabo w'umugore ngo aramuzana. Sara yimukaho yararaga ahasimbuza Hagayi. Hagayi asamye intambara, muraziza abasomyi ba Bibiliya, kugeza igihe bamwirukanye, kugeza igihe yanabyaye
ariko ngo umunsi wo kwita umwana izina Ishimayeli Aburahamu agira akanyamuneza ngo atumira abantu arabagaburira arababwira ati impungenge nahoranaga zuzaragwa ibyanjye kubera ibihe ndabona zikemutse ngo mu gusaba umugisha asabira umwana arwa tumva wa mana we Ishimayeli ndamusengeye uzamurindi Imana iramubwira ati Aburahamu ntago ibyo ari byo twavuganye sinigeze mvugana nawe Ishimayeli kumurinda nzamurinda ariko isezerano ryanjye nawe riri kuri Sara urugamba rwongeye rwatangiye Sara uyu mukecuru yareba igituza cya Sara akabona nticyahembera uyu mukecuru yagira amashereka yareba umugongo akabona umugongo ntiwajya mu mwana cyari igihe nashatse kubaganiriza ibihetorero ntabwo abagenzi bose twagendanye ibihe byaboroheye ahubwo nashatse kubabwira ijambo Yesu yatubwiye ngo mwizere Imana nanjye munyizere iby'iminsi n'ibihe nimubirekere Imana bishyitse mu bice 18 abamarayika bari bagiye kurimbura Sodoma bageze kwa Aburahamu amaze kubagaburira bimwe bibiri tubwira ngo baza Aburahamu aho ngo atari kubundi Sara ari ngo aravuga ati Sara araha inyuma mu ihema niwe wabagaburiraga biramwaryaga ngo baramubwira ngo mubwire ngo igihe nk'iki cy'umwaka tuzaza Sara akikiye umuhungu Sara ngo yari ari inyuma mu ihema biratubwira ngo yarasetse ariko nticyari gitwenge cy'umunezero cyari gitwenge kininura kuko Imana ahise ibimenyera n'abimubaza ngo Imana ihita imubaza ngo Sara ni iki gitumye aseka Sara yarabyumvaga ngo arababwira ngo sinsetse harimo ijambo rero rivuga ngo Imana ahise imubwira ngo niko Sara hari ikinaniro Uwiteka mu gihe cyategetswe amina ntiwumva ko ibihe ari itegeko ry'Imana ibihe ni itegeko ry'Imana Imana ibwira Sara iramubwira ngo Sara n'umurongo wa 14 bishe 18 bigitabo cyitangiriye mu gihe cyategetswe nzaza ubyara umuhungu ni nyuma yo kujya muri monopoze ni nyuma yuko ibintu byananiranye ariko ibyo byari kuri Sara ku Mana igihe cyari kigihari ahubwo icyawuraga naho Sara ibihe byagombaga kuzamusanga hagasi mwizere Imana na Yesu mwizere amina naho umukirisitu ahagarara mwizere Imana na Yesu mu mwizere ibihe ntimubireke bigende murabizi Sara ngo abonye bibaye ubwo yatanze ubuhamya impamvu ngo bise Isaka Isaka ngo nuko bavuga ngo nuwasetse Sara ubwe ngo yabonye atwite bimwe yumvaga bidashoboka bimwe yararangije gushyingura bya bindi byari byarangiye guta agaciro ngo araturika araseka aravuga ngo ninde wari uzi ko Aburahamu Sara azamubyarira umuhungu kandi ashaje ubwo nawe yajyaga yitegereza amabere akabona ntiyazamo amashereka yakumva umugongo uko imyaka y'ubusaza igenduza umuntu yari ko agenda arangira Sara kumva yararangiye aho yajyaga azamuka atera intambwe agomba kuzamura akaguru kugira ngo azamuke akumva ibyo ntiyabihekana umwana ariko ibitarashobokaga Imana irabirema kuko ari igihe cy'Imana reka rero tugere aho twasomye ariho nashatse kugira ngo mbaganirise mbere kuko umuntu w'Imana abaho muri ubwo buzima urwo ruhererekane rw'ubwo buzima bw'umukozi w'Imana Aburahamu byaraje bimwe yari azi ko bitaba biraba kuko nyir'ibihe yari arimo ayobora ibihe ko abishaka wa mwana arakura bya bindi Imana yabwiye Aburahamu abibonesha amaso abona ibyo bihita uzabiragwa aravuga ati kandi uyu musore azanashaka azanororoka ibyo Imana yavuze bizashyika ariko Aburahamu agiye kwisanga ngo yisanga ari hagati y'Abanyakanani yisanga ari hagati y'Abahiti ngo yareba abakobwa bakinana n'umuhungu agasanga ni Abahiti yareba abandi bakinana nawe umusa agasanga ni Abayebusi yareba abavomana nawe agasanga ni Abanyakanani ngo Aburahamu arongera agira ikindi kibazo aravuga ati se iyi Imana ko yambwiye ko izampa umugisha ku muryango wera none uyu muhungu abakobwa nimo ndeba ari bazashakamo ubundi isezerano ry'Imana rizasohora kuri aba bantu ngo akora imibare agwa muri zeru ni nk'aho yavuze ati ku Imana ntabwo yanshutse
Usimana yavuze ko izampa umugisha abuzukuru bazaba ari abanyakanani. Ariko mugerageze mujye musoma amagambo y'Imana. Abuzukuru ba Isaka bazaba ari abanyakanani. Abana b'Aburahamu bazaba ari abanyakanani. Nuvuga ngo umuryango uzaba uhindanye kandi atari cyo Imana yifuzaga. Nabyo Aburahamu ngo agira impungenge. Ngo nibwo rero yageze mu busaza aravuga ati sinzi iminsi y'urugendo rwanjye. Nshobora kururangiza none cyangwa nkarurangiza ejo. Ariko hari icyo Imana yavuganye nanjye. Hari icyo Imana yampamagariye. Niko Imana yaravuze ngo icyatumye amumenya ni ukugira ngo Aburahamu azigisha abe n'abazamukomokaho kubaha Imana. Niho ijambo Abaheburayo ryaturutse. Areba uburyo cyari butegurira umwana ukazororoka biramushobera. Ngo nibwo rero twasomye amagambo mu gice 24 ngo ahamagara umugaragu mukuru mu bagaragu we ngo aramubwira ati ngwino tujye inama. Hari ibibazo mfite ndafitiye igisubizo ariko ngwino ndebe kumfasha. Ngo baricara aramubwira ati rero ngiye kukubwira ni ibintu mbitse by'umutima, ni ibanga kugira ngo ubashe kurishyira mu bikorwa. Sinzi iminsi ndasigaje, sinzi igihe nzagendera. Ndanakurahiza kugira ngo hirya y'iki gihe bitazagenda uko Imana itabishatse kubera ibihe byo ndabona binguye. Murabona mu mitekerereze yumvaga azabona abuzukuru n'abuzukuruza, ariko ashobora kuba yaragiye atarabona abameze nk'abo ngabo. Ariko niko biri tubwira ngo bari bakiri ku rukiryi igihe yahaga wa mutambyi icyacumi. Niko biri bitubwira ngo Yakobo yari akiri ku rukiryi ataravuka, abuzukuru atarababona. Ariko mu bitekerezo yari afite gushaka kubaha Imana kandi yari afite gushaka kuyizera. Ageze aho rero niho nashatse kugira ngo mbibutse ibihe mbabwiye n'ijambo Yesu yavuze ngo mwizere Imana nanjye munyizere, kuko Imana niyo tangiro niyo herezo. Byageze aho Bibiliya yatubwiye ngo agiye kumurahiza aramubwira turafata munsi y'ikibero, ngira ngo ni ko umuco wabo icyo gihe waruteye. Umugaragu aramubwira ati ntabwo ndahirira, banza umbwire icyo ndahirira. Undi aramubwira ati ndagira ngo utazashyingira umuhungu wanjye abakobwa dutuyemo. Urumva rwari ubuzima nk'ubwose tubayeho. Aburahamu yari atuye nk'uko twese dutuye. Ubuzima bwari nk'ubu tubayemo. Abo yavuganaga nabo nawe n'Abanyakanani. Ndashaka ko umuhungu wanjye utazamushyingira umukobwa w'Abanyakanani dutuyemo. Nkore iki se databuja? Aramubwira ati tuzasubira iwacu iyo twavuye. Kandi kuva yahava Bibiliya itwereka ko yahagurutse mu myaka 75, icyo gihe aganira n'umugaragu yari ageze mu myaka 113 batarasubirayo. Nta makuru yaho bavuye bari bazi. Ariko Aburahamu yatekereza guhemukira Imana akumva umusatsi umworosotseho. Niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo urukundo ukunda Imana rugushoboza kunyura mu bihe. Akibaza uburyo cy'umuryango Imana yamwubakiye uzayisuzuguza kubera uko ibihe bitegetse, ngo akumva afite gutinya. Umugaragu ntabwo yari azi ko shebuja iwabo wa shebuja. Imana yaramubwiye ntuzanahagaruka. Aburahamu yari avuye umutima wazinutswe, ariko yisanga agoswe n'ibihe bimugoye. Ariko kubaha Imana byo akigomba kugendana nabyo, kandi ashaka inzira ishoboka yo kugira ngo abishyitse. Mwabwira tuzajye muri bene wacu niho ushobora kubonera umwana wanjye umugeni. Umugaragu aramubaza ati mbese tugeze baraganiriye, wasize se umwari umwaritse ku buryo nzajya kumuzana? Aravuga ati ibyo nta bindiho, none se ubwo nzagenda reka mvuge ko ngiye n'umukobwa binyemereye. Nimpagera se uyu mukobwa utazi hano akanga kuza gushyingirirwa aho iwacu, none ugiye nzafate umuhungu wawe mujyane iyo mwaturutse? Aburahamu aravuga turamenye mu by'Imana yambujije icyo kirimo. Amina. Sinshobora, ntuzansubiriza umwana iyo twavuye. Ngo ahita atangira kumuhamya, aravuga ati Imana nagendeye imbere. Amina. Nyirisi na Mana nyirijuru, Imana nagendeye imbere, nyirisi nyirijuru, ibi tudafitiye igisubizo izohereza marayika wayo azakujya imbere. Amina. Ibi tudafitiye igisubizo, Imana nyirisi nyirijuru izohereza marayika wayo. Icacu ni ukugambirira icyiza, ibindi Imana ikabishyitsa. Azakujya imbere, azakuyobora. Umukobwa uzaba ukwiye umuhungu wanjye kugira ngo Imana ikomeze kubaho. Ariko nk'umuntu aravuga ati umukobwa ashobora kuzanga, niyanga
nawe uzabireke. Ubwo mu yandi magambo ni nkaho yavuze atubwa Imana izihombere, kuko icyo nashakaga niyo narwanira kishaka yuko yangiriye neza. Umukobwa ni yanga, natwe ntabwo tuzakora ibinyuranyije n'ibyo Imana ishaka. Ntuzasubiza umwana iyo twavuye, ubwo byose bizarangiriraho Imana izirwarise. Amina. Ariko insomyi y'amagambo ku basomyi ba Bibiliya, murazi ukuntu umugaragu yageze ku iriba ngo agasenga isengesho, wumva ndabaraba ngo Mana ya data buja burahamwe, ndi kuri aya mazi, dore abakobwa n'abagore baje kuvoma, sinzi ubereye umuhungu wa data buja, wowe ubazi umukobwa uzi, nkamusaba amazi agacisha bugufi ngasoma, akuhira n'ingamiya zigakuka, ntundushe araba ari uwo nguwo. Kubera ko marayika yari yagiye ngo ahita akura Rebeka mbere y'abandi bakobwa baruza kuvoma imbere yabo, asohoza bimwe Imana yagambiriye. Imana ikomeza kubona umuryango. Amina. Ariko ibihe byari byabagoye. Muri aya magambo intego mfitemo ni iyihaya dusomye kwa Aburahamu, ni ijambo Aburahamu yabwiye umugaragaro mbwira ngo nubwo ibihe bitubanye bibi, jyewe hari ibyo nasezeranye n'Imana dusa nkaho twemeranye aho byo kwikiranukira. Ntuzasubiza y'umwana ukundi ibi nubwo imirambo kugenda nkuko twagendaga bidashoboka, ariko nidushaka tuguma aho tudakoze icyaha, ubundi marayika w'Imana azaca inzira aho bishoboka. Amina. Amina. Ibihe ibihe ni ikintu kigora. Dusoza rero hirya twasomyeho n'ibihe byagwiriye umudugudu w'i Samariya, bahura n'akaga. Ariko aya magambo nababajwemo n'iki? Nababajwemo n'ibika bigera kuri bitatu by'ababanye n'abandi kwihanganana n'Imana bagatakaza iby'ubugingo bwa nyuma, kandi gutabarwa kwari kugeze. Bibiliya yatubwiye ngo bagize ibihe umwami w'i Siriya arabagota, abagotera mu murwa, barya ibiryo byo mu murwa birarangira, barangije barya ibitari, barya inuma bazirangije, barya n'amahurunguru yazo. Ibihe birabakomerana, bahura n'ibihe birabakakarana, ngo umuntu yakwikebuka akabura icyo akora, ngo kugeza igihe umugore umwe yikebutse aravuga ati nta kindi nsigaje usibye kurya umwana, ngo arebye kurya umwana wenyine abona ntazamumara. Wabwira mugenzi arambwira ati rero dusangiye ikibazo, no dushaka umuti w'ikibazo, jyewe nungutse igitekerezo. Biriya tubwira ngo inama umuntu yigira siza, ariko iz'Uwiteka kugira nizo nama. Hajya umuntu yigira inama mbi, jyewe nungutse igitekerezo, n'ubundi uyu mwana azapfa, niturangiza natwe dupfe, urumva twese tuzaba duhumbye. Aho kugira ngo rero umwana apfe natwe dupfe, reka twebwe umwana apfe ku bwacu, tumurye dukomeze ubuzima. Umugambi barawunoganyije, umwana baramurya, umwe atwara igipande kimwe utwara ikindi nk'abagabana ihene. Ariko inzara ngo ikomeze ivuze ubuhuha, inzara ngo ibihe biranga biba bibi, umwana baramurangiza. Ariko mu kiganiro yaganiriye na mugenzi we baraza bati rero inzara nikomeza nawe uzaza n'uwawe, nawe tumurye dusunika iminsi mibi, hari igihe ikirere kizeyuka iminsi ikaza, ariko ngo iminsi ikomeza kuba abana mibi. Barangije umwana wa wa mugore, inzara nyine yakajije umurego na bya bindi basambiraga bidashoboka, ngo arangije asanga mugenzi we aramubwira ati se ko isezerano ari isezerano, ko ibihe bikomeje kutubana bibi, waretse tukarya wa mwana wawe? Bibiliya yatubwiye ngo mugenzi w'umwana yari yamuhishe ngo hari hatazabaho no kumufata, kugira ngo hari bakoresha imbaraga bamurye, ngo nahageze akajya yirebesha niba mwana umwana mu rugo, asanga umwana ntawe ugiha. Buriya yabajije n'amakuru, baravuga ati umwana yaragiye kera. Mugore ngo akoze imibare wumva agushije ishyano, aravuga ati nanze gupfa ndi umwana, none ndanze ndapfuye kandi narahemutse, ndabigenza gute? Yatinye gupfa ariko arangije apfa, n'ubundi yahemutse kuko inzara yari yabasatiriye. Ngo nibwo rero yashyize amaboko ku munwa, imyenda arayikorera, ngo yiruka avuga ati nta wundi unyemurira ikibazo, ni umwami. Ngo yaraza ahari, ahageze ngo asanga umwami arimo aragenda hejuru y'inzu, ngo amwikubita bugufi aravuga ati ntabara databuja ndapfuye. Umwami ngo yikanga ko ari inzara, agerageza kumusobanurira ikibazo basangira, ngo atari kose wa mugore we ni hano koko ni ibwami, kumbuga iwanjye ntaguhaza, urabona tugihura
murwengera batwengeraga vino urabona zigiha usoje nkurengeresha iki uwiteka natakurengera nta wundi ufite kukurengera ngo ariko abona umutima w'umugore wababaye nk'umuntu mukuru w'amazi atari ku wundi ubaye iki ngo nibwo rero umugore yamuhaye amakuru biriya yaduhaye mwami ngo acyumva amakuru yuko abantu bageze kuryana musome bibiliya neza abisirayeli bose b'i Samariya bari mu masengesho y'urudaca yo gutegereza imana ariko iyo nkuru igeze ku mwami yahise atakaza kwizera ngo ashishimure imyambaro ngo abantu bagacisha mu myambaro yaciye ngo bakabona umwami yambaye ibigunira ngo bati n'umwami yinjiye mu masengesho ariko ayo masengesho ntacyo yamariye umwami kuko yarangije umwami ngo agambiriye gucera isi igihanga ngo aravuga ngo imana yaradutaye imana yataye igihugu n'abayikorera ntibagihari ibibazo byose bifitemo uruhare ngo ahita abwira umusirikare ngo aterekane nkwereke turangize ikibazo ihuti Elisa mwene Shafati niba ucyagifite igihanga umubwira uti ibyago n'imana ibiteye nta muntu wabitera twarahinze biranga ibibazo yakabikemuye niyiteje ibibazo umuco umutwe yinjira mu mwuka arababwira ati ariko nubwo turaha dore uriya mwana w'umwicanyorezo wo kunca igihanga nimukinga urugi murukomeze kuko usibye uyu yohereje nawe ibirenge bye biri inyuma mukurikiye dusa nk'abajyana ndimo ndashaka kubereka ukuntu ibihe bigora ariko nashatse kubabwira ijambo ngo mwizere imana na kristo mwizere kuko n'ibi dufite yesu yavuze ngo mbese bivuga ngo ntibibeho kandi aricyo cyanzanye ibi bihe ntabwo mukwiye kubikuraho ahubwo ibi bihe urabihagararamo ute kugira ngo kubaha imana kwawe gukomeze kuko byo bizarangira amina ntabwo ibi bihe bizarangira torero impanda nivuga tuzajya mu ijuru nta gihombo impanda nitanavuga nyir'ibihe azarangiza ibihe bidusanga ibyo mbikubwiye nyine bavuga turi muri iyumya ariko niko birivuga cyane ko ubu ntawe wakwihandagaza ngo abisunike uzabisunike ukabitura he muhagarare mukenyere dukomere bibiliya tubwiye ngo umusirikare yageranye uburakari ngo aramubwira ati Elisa imana uracyayiringiye iki ko igihe twayiringiye twayitegereje igihe kikaba kituguye aravuga ati imana ntikwiye kwiringirwa ibyo dukoreye ntabwo byari bikora imana yanga umuntu uyikora mu jisho yaranavuze ngo uzadukora azaba ameze nk'ukoze mu mboni z'ijisho ry'imana aravuga abizera abakikomeyeho abakiri inzu ubugingo yewe iryo jambo ngo ryariye aba bantu b'imana mu matwi rirenga inzu bari barimo rifata imbuga ngo rizamuka ikirere rigera mu ijuru ubuhanuzi buramanuka imana ngo itishyira iherezo kuba yaragasuzugura umwami ayisuzuguye n'igitutsi batutse imana ngo umukozi w'imana ahita ajya mu mwuka aravuga ngo mvuka uwiteka imana avuze amina yaba ngo mvuka uwiteka imana avuze ejo nk'iki gihe haleluya itorero ry'imana simbabwire ngo iki ubuzima bari barabayeho ntibanahingaga kubera ko umwami w'abanyamahanga inzara yayibateje abahimye mu buryo bwose ku buryo ntawe watirimukaga mu yandi magambo niyo baza kubareka ni nk'uko izuba riva ryava bakaduha imbuto tugategereza igihe imbuto izerera ku buryo wabwira umuntu uti nyaboneka nimuhunge ibijumba kuko ibijumba ari byo byera vuba abana bazatangira bicukura bitangiye gushora bizagera igihe mu byotsa bizagera igihe mu bihekenya kugira ngo barebe ko bazarengera abantu bigishoboka iki gihe rero ababisamariya bo no kujya mu murima guhinga ntibyashobokaga kubera kuko twabari baragoswe n'umwami Benihadadi mu yandi magambo kubarengera ntikwari bugufi ntabwo babonaga imbere hazaza bakoraga imibare nk'ubuzima basanganywe bakumva ntibishoboka bigeze rero kuri iyi ntego yo gusuzugura imana no gushaka kwica umukozi w'imana uhagaze mu buryo bw'imana ngo arisa bakibivuga ibyo umwuka w'imana ahita yiruka muri we ngo ahita ababwira bose ahanurira igihugu aravuga ngo nimumve uwiteka imana avuga ejo nk'iki gihe ibyo buri wese mu bitekerezo atekereza ntibishoboke ejo nk'iki gihe ku marembo y'i Samariya indengo y'ifu ya sayiri izagura shekeli eshanu baravuga bati nubwo twakweza umutaru ukeza ubugesera bukeza majyaruguru bagahinga ibirayi bikaza
yewe nibiva mu mipaka yo hakurya bikaza ntago ikiro kibirayi cyagura amafaranga atandatu kumana cyayagura tukabirya amina kigezeho simbizi ntago mperuka guhaha ariko nikeka ko ikiro kibirayi kitari hasi ya 250 bitewe n'amakuru umuntu ajya yasoma kuri televiziyo yandika hasi ariko kumana ikiro kibirayi mu ruhengeri batongereye isambu yewe naguma mu karere bikomeje i Kigali dushobora kurya ibirayi by'ibiciro 10 ntabwo mugiye kubirya mwihangane nimba ndabaganiza amagambo y'Imana ndagira ngo nkomeze imitima yanyu utavuga uti yatubwiye ngo tugiye kurya ibirayi by'ibiciro 10 oya ariko ndagira ngo tuganire amagambo y'Imana ndenda no gusosa ngira babwira kuvuka uwiteka Imana avuga kubw'ibyo mubona bidashoboka nk'abantu haleluya kubw'ibihe bikakaye nk'abantu ariko hejuru yabyo hari Imana umva uko ivuze ejo nk'iki gihe ku marembo y'umurwa w'i Samariya indengo y'ifu ya sayire izagura shekeli 5 agenda ababwira ngo ku buryo uwo muntu umwami yegamira yarazi igihugu cyose n'amakuru yacu urumva yari igisonga cy'umwami ngo aravuga ati umuntu w'Imana wajya kuvuga ibyo ukora ariko harabeshya n'amarembo y'ijuru nubwo yakinguka yajya gukinguka bikazageza izo saha uvuze bitaragera hano ngo yumvaga ijuru riba kure ntabwo riba kure gutabarwa kw'abera ntikuba kure amina iteka tugendana nako amina gutabarwa kw'abera kuba kwegereye ibyaha nase ntabwo mubyibuka itorero ry'Imana igitondo cyo kumanika Moridekayo ntabwo mubizi uko ijuru ryatabaye marayika uje gutabara Moridekayi yasizeho Hamani intambwe imwe kuko Hamani yinjiye agikingura amarembo y'urugo rw'ibwami aje gusaba Moridekayi ngo amanike ku giti cya mikono 50 marayika nawe yageze imbere arimo aganiriza umwami ati kandi Moridekayi yagize neza nta nicyo mwamugororeye shaka icyo ukora hakiri kare ngo ku buryo Hamani yinjiye aje kurimbura Moridekayi marayika utabara nawe yasanze umwami n'umwami yamaze gufata icyemezo mu mutima ngo kuko Hamani yinjiye umwami amubaza ngo umwami akunda kubaha bamugenza bati haleluya malayika utabara agenda imbere y'urimbura hafi ya kaga kabubaha Imana malayika w'Imana atera intambwe imbere yabo gato ahubwo ibyo abitorero ntabwo bakunze kubimenya naje guhumuriza imitima yanyu itorero ry'Imana nimwizere Kristo mwizere n'Imana iby'ibihe byo ntabwo twabisunika kuko ni igihe cyacyo niko Yesu yatubwiye ngo mbese ngihunge kandi aricyo cyanzanye iki gihe nacyo kiradusaba kubahamo Imana ariko nimuhumure nimukomere koko dufite ibibazo tudafitiye igisubizo igihugu gifite ibibazo kidafitiye igisubizo isi yacu ifite ibibazo idafitiye igisubizo ariko hirya yabo batafite ibisubizo umva uko Uwiteka avuga kubw'ibyo byose mu gihe tutibwira ineza y'Imana yagaragara mu gihe tutibwira ineza y'Imana yagaragara ntabwo tuzabirebesha amaso ariko ntuzabirya muri aya magambo ya Elisa n'aba bantu b'Imana uyu mwami n'uyu mugore babajije umutima wanjye kuko uyu mwami n'uyu mugore ntago bari abanyamahanga bari abaragwa ari abaheburayo isezerano ry'Imana bararigendanaga ariko ibihe byarabakamuye baratakaza umugore we ahari wamugereranya nk'umunyantege nke ariko umwami yari yihanganye umwami yari yihanganye umwami yari yihangana ibigunira arabyambara umwami yari yihangana ariko umunsi wo gutabarwa nibwo umwami yataye ibara kubera ko yarabuze ijambo ryo kwizera Imana amina uyu mwami wa Isiraheli ntago yazize kudasenga yarasenze nkayo twasenze uyu mwami wa Isiraheli ntago yazize kuba ataragiye ku ngoma nk'uko umwami yayimushyizeho ahubwo yazize kutizera Imana mwanditsi wanditse igitabo cy'Abaheburayo ibice 11 umurongo wa 6 yaravuze ngo umuntu utizera Imana ntashobora kuyinezeza kuko akaga kaje ngo yaravuze ngo ibi noneho byose Imana ntigihari ibi byago ntibyatubaho na Yesu yikorera ntakibayeho aravuga ngo nimumuce umutwe niturangize Imana ati dusiribanga iby'Imana umunsi yabivuze n'uwatumye ataragaruka kumubwira uko yasanze risa Imana ahise itabara
none zitabara abasomyi babiri murabizi ko ababemba aribo bazanye inkuru nziza i Samaria bararya bagubwa neza igihe kirarangira gitambuka abakozwe n'isoni bazikozwa ruko abubashya Imana bataha amahoro ndagira ngo dufate akanya dusenga Imana torero ry'Imana ntimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana na Kristo mumwizere iri jambo muri igihe rifite imbaraga mwanditsi wanditse igitabo cy'Abaheburayo mu gice murongo wa mbere avuze ngo kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba ni nako kuduhamiriza yuko ibyo tutarimo tureba uyu munsi ari ukuri bivuga ngo ibi bidashoboka ku Mana birahari birashoboka turagoswe tugoswe n'akaga kagose isi yose ariko ndirimo twaririmbanye yavuze ngo niwe tangirira he imbere y'aka kaga umwami yari ahari no hirya yako karangira umwami azaba hahagaze ahubwo ikibazo ni hagati mu nzira yako kaga utazaba nk'umwami cyangwa ukazaba nka wa mugore kubera ko watakaje kwizera Imana mwije twishimire kandi Imana mwije tugire neza mwanditse wanditse Zaburi 125 yaranditse aravuga ngo amina wanditse Zaburi 125 yararimbye aravuga ngo abiringiye Uwiteka Imana bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyeka ahubwo uhamye iteka ryose nk'uko imisozi igose i Yerusalemu ni ku iteka gota abantu be uhereye none ukageza iteka ryose toro nimukomere mukomere hari ibyo Imana yasezeranye n'abizera ibyo ni rutakaza ibihe bizakwirenza ariko ibihe bizarangira tujya mu ijuru cyangwa se Imana nishima kudukomeza mu isi bizashoboka izo probability zombi ukwiye kuzijyana amina hii ukwiye kubigendana dore kirimo kitugora nuko twigeze urumva ibihe ntago aribwo bikomeye kubara abakirisitu barabyibuka intambara ikirangira muri za 94 95 96 mu gihugu twari tugowe hari ibibazo by'umurengera ariko hari ibibazo by'ubupfubyi hari ibibazo by'abapfakazi hari ibibazo by'inshike hari ibibazo by'abakozi ibyaha hari uruvangitirane rw'ibigoranye hari ubukene hari ibintu biteye ubwoba ariko reka mvuge mu gipande cy'abakirisitu aho twabaga kubera ibyo bibazo habagaho amarangamutima y'abantu benshi ayo marangamutima rero yabagaho yatumaga abantu kubyenda kubaho babyibwira umuntu akabiha inzira ndabyuka muri icyo gihe hari inkuru wahuraga n'umuntu mwene so muziranye kubera ko umuntu wese twari abantu bose urupfu rwaranukaga kubera ko ingaruka zarwo zari zikiri hafi umuntu akakubaza atari kubundi hari isezerano ufite ku Mana ute siriye iryo gutaha cyangwa ryo kurindwa noneho ako nashatse kubaganirizaho n'uwabikubazaga kandi ati nukuri ntago mbiza avuga ati wa mupfafa ukwiye gusenga Imana ukabika isezerano jyewe mfite iryo kurindwa tujyane mu nkurikire noneho kubaza ute se iryo kurindwa ati jyewe mfite iryo kurindwa ibi bintu byose bizarangira aya mazu bazayasige tuzayasigaremo urumva impamvu ashaka iryo kurindwa ni ukugira ngo azasigarane ibyo abandi batashye torero ry'Imana ntabwo ukwiye gukora umushinga wo kuzasigara ahubwo byombi ukwiye kubiteganya gutaha no gusigara ariko impamvu imitima y'abantu ikunze ni uko ireba ukavuga uti byanze bikunze inzu yanjye ntabwo nigeze ntunga inzu y'ibyumba bitandatu ariko ushobora kuzagira etaje igeretse ni ukuri uzarimbuka kandi warabanye n'abandi umunsi wo gutabara i Samaria bakarya sayiri bazayirya ubirebesha amaso ntuzabirya kubera iki Imana wayizereye mu biboneka Pawulo yaravuze ngo ibiboneka n'iby'igihe gito ariko ibitaboneka n'iby'iteka byose mukozi w'Imana Petero agiye kutuganiriza mu bice bitatu Petero wa mbere umurongo wa 12 yaranditse aravuga ngo amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi n'amatwi ye ari ku byo basaba hasi aravuga ngo igitsure cy'Uwiteka kiri ku nkozi z'ibibi ngo amare kwibuka kwabo mu isi ndagira ngo dufate akanya dusenga Imana Yesu aravuga ati ariko iki gihe gikurweho kandi aricyo canzanye none se murashaka ko iki gihe gihinduka kandi ari Imana yashimye ko tunyuramo ngo tube abagabo kandi iki gihe Yesu yatubwiye ngo iyo akabuto k'ishaka kadapfuye ntigashobora gutanga umusaruro
iki gihe nacyo hari icyo kije kurema mu myizerere, iki gihe nacyo hari icyo kije kurema mu kubaha Imana mu isi. Ntumbaze ngo nukuhe, ariko kurahari nikirangira Imana itavuze gye nawe duhari, cyangwa se aho tuzaba turi tubasha kumenya amakuru y'inaha tuzabyibukiranyaho. Yesu aravuga ati iki gihe ngikureho kandi aricyo cyanzanye, ngo aravuga ngo Data ndabyemeye, reka igihe ngihagararemo. Ngo ijwi riravuga ngo twifuzaga kubyemera, ubundi tukikorera imirimo n'ibitangaza. Iki Imana ikwifuzaho, nshuti y'umusaraba, wizere Imana, wizere na Kristo. Ariko ibyo ntabwo uzabishobora kuko urukundo ukunda Imana rwatangiye gutakara. Iyo urukundo utakunda Imana rwatangiye gutakara, rero urireba. Niyo mpamvu Sara yageze igihe ngo akabona ni intumbi, kandi ahagurukana n'umutware Ibukarudaya, basize byose ntacyo bajyanye. Sebukwe tera musize, abagabo babo banahora basize, abana b'abagabo babo basize, atibwira ibizaba. Ngo Sara yagendaga yiruka avuga ati nukuri tuzahabwa ibyo Imana yadusezeranije. Ngo ariko abonye atangiye gusaza aravuga ati ibyo Imana yavuze ntibishoboka. Ngo urukundo yakundaga Imana ngo ahubwo Sara atangira avuga ati ariko se koko ubu iminsi itwaruye, dore mu Egiputa twagiyeyo, dore mu Bamaleki, abasomyi babire murabizi, dore mu Bamaleki twagiyeyo, zirangamira twazikuye mu Bamaleki, ari amatungo twayakuye mu Egiputa, hari murabizi ariyo Farawo yamuhaye ahonga Aburahamu kugira ngo atarakazwa nuko Sara bamutwaye. Umumeleki nawe hari ibyo yabahaye, ibyo byose byari biryamye. Ngo Sara yabireba ngo akabona bene Rezeri nibo bazabirya, akaba ari byahanga amaso, akaba ati dore umuruho twaruhiye mu Egiputa, umuruho twaruhiye mu Bamaleki, ariko dore ibyo twari twaruhiye twari twabizanye, twari tuzi ko tuzabiraga abana, none abana turababuze. Eliyezeri mu gihe Damasiko utarigeze ubiruhira agiye kubirya. Ngo Sara atakaza gukunda Imana, azize iki? Azize kureba ibyo yaruhiye imiruho myinshi. Ngo aravuga ati rero kugira ngo ibintu byacu bizaribwe n'utarabivunikiye, reka duciye ubusamo. Abwira Aburahamu aravuga ati nukuri ntago bishoboka, ntago Eliyezeri azabirya, reka Hagayi aze, nubwo bidashoboka Habyayi atubyarire, tuzabona umwana azabirya, ibyo twaruhiye bitazapfa ubusa. Nshuti y'umusaraba, ku Mana hari igihe byategekewe. Amina. Ku Mana hari igihe yategekeye ibintu, n'ibi tubirimo byarategetswe, ahubwo ukwiye kugenda mu itegeko ry'Imana. Bibiliya yatubwiye ngo itegeko rirusha ayandi gukomera ni irihe? Ukunda Imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Iryo niryo tegeko rirusha ayandi gukomera. Ndagira ngo dufate akanya dusenga Imana, koko byarankomeranye nawe byaragukomeranye. Ariko hirya y'ibi, Aburahamu ngo icyamukomeje nuko yanze kugira umugayo ku Mana. Ngo abwira umugaragu, aramubwira ati nta kuri ndumva ntazaga Imana itazangaya, nubwo ibibazo bibayeho jyewe hari intambwe twageneragaho n'Imana, ntuzansubiriza umwana iyo twavuye. Aburahamu ahagarara kwera kwe, ni nayo mpamvu Bibiliya yarangije ivuga ngo yabihwanije no gukiranuka. Urukundo yakundaga Imana nta gakaga kajyaga kaza ngo kamutere kugamburura. Iryo zina rihabwa, yarihawe mu bice 22 ari ku musozi wa Moriya, azamuye inkota agiye guca mu mwana kabiri ngo amucane igitambo. Mu ijuru bavuga bati ntiyabikora, uyu mwana amubonye amufitiye amarangamutima menshi. Ariko ngo urukundo yakundaga Imana rwatumaga ibyo afite byose yumva bidafite agaciro, akavuga ati yabimpaye nifite agaciro kurusha ibyo byose. Byamubashije guca mu bihe bihara bishobora. Uyu munsi ni sekuruza w'abizera, ngo Bibiliya itubwira ngo tuzajya gutura mu gituza cya Aburahamu. Ariko iri katubwira ngo nabageze ikirenge cyabo mu cyasogokuruza Aburahamu kubwo kwizera Imana. Ariko Sara yahasize umugayo, na n'uyu munsi yasigiye Isakaga. Ikibazo cya Ishimayeli na Isaka na n'uyu munsi kirimo kiragora isi. Ibyo ni byo muze abaza amateka, uyu munsi n'ingaruka zabyo turacyazirimo. Abisirayeli barabizi, ariko icyo cyaha cyakozwe na Sara utarihangana ibihe byabagoye, Imana iza gusohoza isezerano isanga Sara yaramaze gukora ibidakwiriye, babyara umwana utari ukwiye kuvuka icyo gihe. Uyu munsi nawe hari ibyinjiye kandi bitari bikwiye kwinjira. Umutima wawe watuje, hari ibyo umutima wawe wamaze gutinyukira kubamo kubw'ibihe.
hari n'ibitekerezo byawe byamaze gukora nk'ishusho uyu munsi ufite igishushanyo mbonera cyo kugirira imana nabi nk'uko umwami wa Isiraheli yabikoze cyangwa se uri mu mushinga wo kurya umwana nk'uko uyu mugore yamuriye ariko umukozi w'imana Elisa we ngo yakomeje kubaho ngaho arangije kubera ko imana ari nyir'ibihe ngo ibihe by'imana bigeze aravuga ati reka mbabwire nubwo mwese mwageze ahagoye umva uko Uwiteka avuga nyuma y'ibyo mubona bidashoboka ejo bitashobokaga bizashoboka abatizera baravuga ati ibyo nubwo amarembo y'ijuru yakinguka ntibishoboka aravuga ati reka mbabwire muzabirebesha amaso kuko n'imana itajya yivuguruza ndagira ngo tukwingingire imana mu ijuru
ariko imana iri kureba burya nuko utabizi sanga urunyembaraga wibona nk'isuzugurwa ariko utungishije benshi muri iki gihugu jya wibuka ku imana yawe ari imana ikura ku cyavu igashyira hejuru imana ifite imbaraga genda wigire ku munara utuze usenge igiye kugusubiza yanejeje Mordekayi Babuloni yanejeje Masaraka umuriro yanejeje Dawidi mu ntambara mbere y'ingabo ikomeye Goliyati kugutabara mu bibazo byawe zaburite kugutabara unabarwana zaburite kugutabara nshuti yanjye yanejeje Mordekayi Babuloni yanejeje Masaraka umuriro yanejeje Dawidi mu ntambara mbere y'ingabo ikomeye Goliyati Yeah, cool.